harukuntu rero dukunda kubyina njyewe na madamu ariko nubwo tubyina mutagira ngo turi abantu b'ibigoryi batagira ubwenge ntabwo tuzi kandi nubwo twaba tunakomeye ntitunakomeye mu buzima busanzwe by the way ntitunakomeye mu buzima nubwo twaba tunakomeye twaruta se dawidi kabisa tukavuga ngo twarakomeye ahangaha mu isi twarakomeye nubishobora uyikomera amashyi Sakwa mamaza. Yesu.
kwamamaza za kwamamaza Yesu za kwamamaza Yesu za kwamamaza uhimbazwe za kwamamaza za kwamamaza cha cha za kwamamaza Yesu za kwamamaza uhimbazwe urakomeye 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 Yesu urakomeye uhimbazwe ya ya Yesu, urakomeye, uhimbazwe. Ukurikirongo na mashima na chura kwenu. Hey! Hallelujah. Ife wa imana ya chura kome papa. Tubiziranyeho. Tubiziranyeho. Hari abantu bamwe tubiziranyeho. Hariho amakuru amwe. Tuba tuziranyeho n'abantu bamwe. Barimo nabashumba turi kumwe. Uwiteka Imana yacu irakome. Mirimo yayo irakome. Bamwe bashobora kwishidikanya. Ariko burya n'umuntu ushidikanya Imana cyangwa umuntu ushidikanya imirimo y'Imana aba akiri ku rugero runaka rwo kuyimenya, rwo kuyibona, rwo kwisobanukirwa. Hari umuntu ugibona ikintu neza ukavuga uti nukura yasamaboko y'umuntu izi ntabwo ari imbaraga z'umuntu ukavuga uti hariho Imana ibikoze oh hallelujah umukozi w'umuhanga Yesu Kristo arakora Yesu wacu arakora tumukomera amashimeje hallelujah nuko hari imbaraga z'Imana zikomeye ya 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 ariko nta kuntu zitahaba hari isuku hameze neza hallelujah hari isuku iyi niyo stage umuntu yakandagira akavuga ati kandagira ahantu nk'umukozi w'Imana hallelujah hallelujah bahabwa umugisha abantu nabo bagira impano hallelujah yo kudekoratinga gutya bahabwa umugisha kabisa turambura ibiganza tubifuriza umugisha Jangunda gusetsa yo ndimo gusetsa abantu hari gihe mbabwira ngo bambwiye ngo nicaze nk'abantu ngira ngo hari najya mbicaza mbarebesha ku miryango hari ntabwo ari impano yanjye ariko iyo ndebe nk'abantu batekereza kugira gutyo ruhimbira umwami wacu urakomeye Yesu kandi urakora mirimo yawe twarayibonye Wahora again
Tubabwire ngo Imana ikomeze ibagure ariko barimo baracuranga neza ye. Hari ukuntu rero dukunda kubyina njyewe na madamu, ariko nubwo tubyina mutagira ngo turi abantu b'ibigoryi batagira ubwenge, kandi nubwo twaba tunakomeye, ntitunakomeye mu buzima busanzwe, by the way, ntitunakomeye mu buzima, nubwo twaba tunakomeye twaruta se Dawidi, twaruta se Dawidi kabisa, tukavuga ngo twarakomeye ahangaha mu isi, twarakomeye, twifate kameme tube abanyabyubahiro, uretse ko nta n'ibyo dufite twebwe, twebwe nta n'ibyo dufite, ariko kuva dufite Imana ni ukuri turi abanyacyubahiro. Hari ukuntu rero dukunda kubyina na madamu mu mbaraga ze nkeya, murabona ko afite imbaraga nkeya, ariko hari abantu benshi arimo kurusha kubyina, kubyinira Imana. Haleluya. Noneho tubikore mu cyubahiro cy'Imana, turimo tuzamura icyubahiro cy'Imana mu mitima yacu, turimo dutangazwa n'imirimo Imana ikora umunsi ku wundi, maze twishimira Imana. Nubishobora uyivugiriza karuru, nubishobora uyikomera amashyi. Mami,
shimwe shimwe uhimbazwe gitare hallelujah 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 uhimbazwe gitare uhimbazwe mama uvugirizwe impundu nabo waremye yo ukomerwa mashini ubwoko bwawe biremeye hallelujah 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 abanezerero b'Imana nkanje uyu mugoroba tuyirambura ibiganza ibiganza birimo birakuramya wa mana we ibiganza biravuga gukomera kwawe biravuga ko ari wowe mana twizeye nta yindi hallelujah tugiye kuvuga indirimbo ivango mana uri imbaraga z'abantu bakwize hallelujah twebwe turi abantu boroheje igihe tudafite imana turi twenyine nk'ubu nkanje cyangwa madamu hano cyangwa master Eve hariya n'abandi bavandimwe turi kumwe hariya tudafite imana turi abantu batoboroheje cyane ariko dufite imana turi abanyembaraga mana uri imbaraga z'abakwizera kandi uri ibyiringiro by'abagushaka haleluya ni wowe buturo bw'imitima yacu twagiye haleluya ushima yesu ushima mana we wakoze ibikorwa himbazwa yesu yo wavugana n'imana yawe ukoresheje amagambo yawe uyobowe n'umwuka wera w'imana mu bihe byiza byo kuramya ahari uyu waba ari wo munsi wo kugira ngo wumve ijwi ry'imana ushatse wabivuga wongorera ushatse wabivuga uteye hejuru kuko imana yacu n'imana itagira icyihishwa n'imana iri hejuru ya byose kandi yumva byose himbazwa mana we himbazwa mana we nuru w'igitangaza yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'imana Time to be your eyes.
Let your glory be manifested in our
reka imbaraga zawe zigera kuri buri muntu wese ntihagire utaha uko yaje mwami purosesi yawe turayumva Yesu kora kuri buri nyota ya buri muntu wese ushonje wese muhaze mwami ufite icyuho kizibe urwaye umukize mwami imbaraga zawe zigaragare turagushimiye Yesu tugukomeye amashyi menshi y'urufaya dushima izina ryawe urakoze mwami mbere y'uko worship team iva hano reka dusome icyanditswe ingoma za kabiri ibice birindwi umurongo wa mbere Chapter 7, verse 1. Haravuga ngo nuko Salomo amaze gusenga, umuriro umanuka uva mu ijuru, wotsa igitambo cyotswa, n'ibindi bitambo, umva igice nakunze cyane. Icyubahiro cy'Uwiteka cyuzura iyo nzu. Hallelujah. Hallelujah. Icyubahiro cy'Uwiteka cyuzura iyo nzu. The presence of Lord filled that place. Icyubahiro cy'Uwiteka cyuzuye iyo nzu. The presence of God filled that place. Cyuzuye inzu y'Uwiteka. It filled the place. Icyubahiro cy'Uwiteka kiri muri iyo nzu.